Ubaye garuka unsubire mama nyirajipo. Oya. Bugesera iratwemeje. Bugesera irabemeje. Kurinde se. Ndabyegeka ku basaza bahashye nabi. Abasaza bahashye nabi. Muri make rero, nta football dufite ubu ngubu rwose, nta makipe dufite, nta ba bakinnyi dufite bitangaga bakitangira ikipe, agatsinda igitego akimarita. Nta bakinnyi, nta ki, habe habe habe. Sha, ni urugamba. Bari gutinya guhaha. Ese ko nabo bafite, nabo barira? Aba bafite ni bande se? Wenda twavuga Polisi, niyo yaguze neza, ariko nayo ni kwa kundi, ni fazare bigahita birangira. Perisoni yaguze neza. Usibye se mumaze kubwira, usibye ko APR igira amafaranga menshi, ikagura buri mukinnyi wese ishaka, ariko muri iki gihe nabo babazaniye ibicupuri. Erega nuko batavuga, ibyabo bihera mu nguni. Nabo ni ibicupuri. Nabyo ibyabo biheramo ndani, ariko n'ubundi nta kintu nabo bafite. Nabo barokiritira, nabo barabiba, bakabazana ibicupuri, bakazana ikintu cyatsinzwe n'iki gihe. Sha, isuka n'agatebo. Nubwo bavuga ngo barabyegeka ku mutoza, ariko nta bakinnyi nabo bafite. Twese turarwaye, umwe ararembye, undi ararwaye, twese turi muri serumu. Bose muri serumu, ntawe uri kwidegembya. Habe habe. Mbarusha umuvandimwe wo muri Gikundiro Rovers. Rero ikintu Akira sha, akira. n'umuvandimwe. Oya, ariko banza akira duto. Marayika akira. Uri kubona umuvandimwe, mwegera umuvandimwe. N'umushiki wanjye. Mushiki wawe, mushiki yanjye, nanjye muri Gikundiro Rovers. Ni ukuri nanjye Ndamwemera cyane, ariko Ubaye garuka unsubire mama nyirajipo. Oya. Bugesera iratwemeje. Bugesera irabemeje. Kurinde se. Ndabyegeka ku basaza bahashye nabi. Abasaza bahashye nabi. Ubuse urabona amaherezo azaba ayahe? Amaherezo nyine, iyo umuntu ashaje asigaho abatoya bagahaha. Abato bagahaha. Bishatse kuvuga ko Rayon Sport nta kintu yamaze ku isoko. Ku isoko yahashye nabi, yahashye nyuma y'abandi. Yahashye nyuma y'abandi. Niyisubireho, bazatureberera ubutaha. Naho rwose iyi saison yo bahashye nabi, kandi iyo wahashye nabi urya nabi, ukarwara bwaki. Ese muvandi, ubu urabona ibi bintu, none APR yatsinzwe cyangwa se yanganyije, bwacya mu gitondo Rayon Sport nayo igatakaza, kandi n'ubundi ku ikipe imwe ya Bugesera, urabona amaherezo buriya? Urareba iyi saison nta kipe, zose zirarwaye. Zose. Izitwaga inkuru zose zirarwaye. Rero mu gihe nta murwayi warwaza undi, ni ugutegereza. Ni ugutegereza. Tukazarwaza ubutaha. Naho ubuho nta kintu dufite. Hakorwa iki se basi kugira ngo abantu bongere bishime? Nkunganiyeho gatoya. Kuvuga ngo APR yanganyije cyangwa ngo Rayon iratsindwa, nta football mu Rwanda igihari. Hari ikipe nkuru zabaga zihanganye, zitsinda, zitsindwa, igatsindwa yakinnye, igatsinda yakinnye. Ubu rero nta kigenda rwose. APR nayo nabonye baba ba Rujugiro na cya Sarupongo kiriya, nubwo kikiri muri Rayon kiba kibeshya. Cyajyanwe nini. Kiri kubyina mbere y'umuziki. Yajyanwe kibyina nini. ngo cyatsinzwe, kibyina kitazi n'umuziki. Ibyo abyina byose amenye ko n'ubundi na wa wundi ufata wa wundi, kandi nawe aragira kwa kundi afashe umutsina ngo atagwa muri ya yandi, agize kwa kundi akavuga ngo arabyina iki se, nawe nta kintu afite. Muri make rero, nta football dufite ubu ngubu rwose, nta makipe dufite, nta ba bakinnyi dufite bitangaga, bakitangira ikipe, agatsinda igitego akimarita. Nta bakinnyi, nta ki, habe habe habe. Sha, ni urugamba. Bari gutinya guhaha. Ese ko nabo bafite, nabo barira? Aba bafite ni bande se? Wenda twavuga Polisi, niyo yaguze neza, ariko nayo ni kwa kundi, ni fazare bigahita birangira. Perisoni yaguze neza. Usibye se mumaze kubwira, usibye ko APR igira amafaranga menshi, ikagura buri mukinnyi wese ishaka, ariko muri iki gihe nabo babazaniye ibicupuri. Erega nuko batavuga, ibyabo bihera mu nguni. Nabo ni ibicupuri. Nabyo ibyabo biheramo ndani, ariko n'ubundi nta kintu nabo bafite. Nabo barokiritira, nabo barabiba, bakabazana ibicupuri, bakazana ikintu cyatsinzwe n'iki gihe. Sha, isuka n'agatebo. Nubwo bavuga ngo barabyegeka ku mutoza, ariko nta bakinnyi nabo bafite. Twese turarwaye, umwe ararembye, undi ararwaye, twese turi muri serumu. Bose muri serumu, ntawe uri kwidegembya. Habe habe. Mu kwa mbere murajya ku isoko, hari 6 Rayon Sport ifite irimo ubusa, kandi abakinnyi bakwiriye kujyamo bakwiye kuba bari abakinnyi beza kugira batabare uko tubibona nk'abakunzi ba Rayon Sport. Ni iki musaba ubuyobozi? Kuko imyanya 6 birumvikana ko ishobora kujyamo igakora ikinyuranyo. Ubuyobozi bwa Murenzi Abdallah mukunda kandi mushyigikiye muri inyuma, niyo mpamvu mwaje hano n'ikipe yanyu mukunda, murabusaba iki kugira ngo nabwo bugire icyo bukora? Okay, ubuyobozi dukunda bushyashya bwaje burimo Meya Murenzi Abdallah, ntabwo ari ubwa mbere aje kuyobora Rayon Sport. Ndakeka ari inshuro 3 yayoboye, manda ye irarangira, aza mu nzibacyuho irarangira, arongera aragaruka. Niki ni ukuvuga ko akunda Rayon Sport, twatwaye ibikombe ku bwe, n'ubu ngubu rero turamwizeye. Ni ukuvuga ngo rero nawe uko yaje mu ikipe yarabibonye, nta kintu yaje asangamo, agomba kutugurira abakinnyi mu kwa mbere, akubaka ikipe yongera gutwara ibikombe. Kandi ndakubwiye ngo uyu mwaka nkubwiye tuzatwara iki gikombe. Nadufashe. Uyu mwaka muzatwara iki gikombe? Tuzatwara iki gikombe kubera ubuyobozi bushyashya dufite. Nta muzamu dufite. Tuzamugura. Perezida Atugurire umuzamu. turamwizeye, tuzagura umuzamu suka n'agatebo mani. Reka nunganire Marayika. Muri Rayon Sport dukeneye rema nyinshi. Mbere na mbere dukeneye umutoza, umwarimu, noneho ubundi batuzanira abakinnyi batyaye bari ku rwego rwa Rayon Sport. Dukeneye abakinnyi, rema nyinshi muri Rayon Sport kabisa. Dukeneye abataka, urabona ko basumani bafite imvune. Dukeneye abakinnyi batyaye kugira ngo dufite umwuka mwiza muri Rayon Sport. Dukeneye abakinnyi bashoboye, dukeneye abakinnyi bashoboye bari ku rwego rwa Rayon Sport batanga ikinyuranyo, kuko Rayon Sport ntabwo tujya dukinisha abakinnyi ntabwo muri Rayon Sport yajyaga ibura abataka. Bagize icyuho cy'abataka bacu bavunitse, bavunikira rimwe, Asumani na Faringanye pe. Biragaragara ko Rayon Sport nta mwataka dufite. Nanenga Feruzi, nabivuze ko intsinzwi y'umunsi nayimwegeka kuko yati agifite ubwoba, afite ubwoba bwo gusimbuza cyane. Asumani yakagombye kuba muri mita ubundi numvaga njyewe yakabanje mu kibuga, amaze iminsi yaragaragaje urwego. Ubonye ko yagonze na Bugesera muri mita yabagoye, yakubise na poto wabibonye. Izina ukaza twabonye muri mita ya mbere, wanye ko twari twatanze Bugesera kwinjira muri match, twari kubibyaza umusaruro Asumani yaba arimo pe. Feruzi rwose zeru uyu munsi, yagaragaje ko ari umutoza wa kabiri pe, nawe ntabwo ari uwa kabiri. Baza n'umutoza ushoboye muri Rayon Sport n'abakinnyi erema zirimo abadushakira abataka, umukaseri mwiza cyane n'umuwinga ushwanyaguza, ko Rayon Sport pe biragaragarira buri umwe w'umusiporutifu uri mu mupira ko Rayon Sport umwuka ni mwiza ubu ngubu, nta kibazo, imisifurire nta kibazo tuyishinja, umwuka mbese muri Rayon Sport pe ni byiza, ibintu bimeze neza. Ndagira ngo mbwire Abanyarwanda kuko Rayon Sport bagiye kutwubakira ekipe, dukeneye abakinnyi, tugomba, ntago mbabesha, ntago ngiye mbabesha, ngiye ngomba kubabwiza ukuri. Dukeneye abataka, iriho muyihorere, iyo muyiturekere ikipe nama. Abdul, wenda nkubaje nk'ikibazo cyangwa se n'undi wese nabaza uwadukunda. Wumva umusubize, Marayika. Wemerewe ko mu bice 11. Baza wemere ko turi abarwayi. Umukinnyi wa 12. Abakinnyi barebare. Abafite bakomeye, abafite bakomeye, abafite ikibazo. Karama, Yunusu, Abatuza nawe ntabwo ufite amafaranga menshi ashoboka, ariko nawe kugura byaranze. APR ifite amafaranga ariko Barebye turu y'isi y'amagare, APR imeze nka Burokacari. Ntabwo nabihakana, ushobora kugitwara. APR imeze nka Burokacari. Ibikombe byo mu Rwanda byo ni ibyawe. Bagiramo igikombe kitakibirenge, iyo urebye mu izamu inshundura z'abana, APR Rwanda ubaye umukobwa mu guhabwa amahirwe nawe ku isonga, Kandi ubura ijambo imbere y'ayandi makipe y'abafana bawe, kukuye inyuma mu bitugu, yego gahora n'itsinzwe. Ariko Marayika, nubwo turi kuririmba gutyo, ekipe iratsinzwe n'ubundi. Twese turarwaye. Marayika. Mani bawitonze gato, ikipe iratsinzwe. Bawitonze nyine, ikipe iratsinzwe, nta kipe idatsindwa. Hari abagutsindwa, kunganya no gutsinda. Ubu rero turatsinzwe. Ahubwo bakambajije ngo ubushize twabyegetse kuri wa mukatasi watwibye, ubu turabyegeka kuri inde? Twakagombye no gutsindwa nabirenze. N'ubu twatsinzwe nyine, n'indi minsi turatsinda, tukanatsinda. Ahubwo bambaza ati byapfiriye no ngo ejo muratsindwe, ngo muratsindwe. Ese urumva ari ibintu bikaze? Muratsinzwe nibyo, murongeye muratsinzwe. Yatsinze se ubundi ni iyi? Niyatsinze nabi. Real Madrid cyangwa Nyine muri iyi minsi, oya, ni kukubaza muri football mu Rwanda, iyo ubona ikaze yatsinze ni iyihe ku Muri buryo ku mwanya wa wambaza? mbere Polisi. Iriya nayo ni banyamuzavu b'abanyamatongo baba basigaye, ariko nayo nta kintu ifite. Ntacyo tunaniye nibyo, mutegeko y'umusobanuro ni ikosa ryabaye kugira ngo utakaze. Zamuvana kamubwira yewe, nk'uko babivuga, ntabwo mbyemera ku mutoza. Njyewe ndabyegeka kuri staff yose, kuko nta bakinnyi dufite. Wiseka man, ibyo ni kukubwira ibindimo, kuko ntabwo wabinkuramo. Nanjye ntabwo Nta bakinnyi dufite, nta mutoza, abayobozi nibwo bakiza, ntabwo baramenya ngo birava birajya. Uzabe umukozi ufashe umukozi, ujanye umukozi mu rugo wo mu rugo, abaje atazi ngo isorori ibikwa hehe, ikiyiko kibikwa hehe n'iki, baracyabyorganiza ngo barebe. Ibi byose biri kuri rwa ruhande rwabaye rugiye ku ruhande gatoya, ariko rero turacyabyorganiza. Niyo mpamvu mu kanya mvuze ngo igikombe tuzagitwara, nkabona ibikona birimo kushinyika biseka. Iki gikombe tugomba kugitwara. Kuba dutsindwa hano i Bugesera, ibi ntabirenze, haracyari indi mikino, mwana wa mama, sibyo? Polisi se yo ku mwanya wa mbere iraturusha ngaho ubu ngubu ntabwo ari make, batandatu, arindwi, umunani, icyenda, ahubwo ni Ayo urugamba. ngaho yavamo, yavamo. Yavamo ntarirarenga. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo twebwe turi tayari, igikombe tuzagitwara. Biracyaza, dutangiye bundi bushya. Ubu nibwo Rayon Sport yaza, yego. Akanyamuneza nyine ntabwo abafana bari. Oya, Murenzi azi Rayon Sport. Murenzi yayoboye Rayon Sport manda yose irarangira. Ibyo bishobora bake mu bayobozi bayobora Rayon Sport, nubwo uza baza bavuga ngo Rayon Sport ngo iragoye, ngo igize gute. Ese kuki ibigoye ikabananira, barangiza bakanga kuyivamo, ahubwo bakayirwaniramo? Nimba ibibagoye, kuki batayirekura? Ariko meya yayoboye manda yose irarangira, aduha ibikombe, aza mu nzu bacyuho ya mbere, ya kabiri. Ubu rero ibyo tumwitezeho ni byiza. Abo ngabo ntabwo bayirabura. Ijambo rimwe nabwira aba Rayon Sport n'abafana nk'aba bahuriga bagenzi banjye, bagume kuri, oya, nakwivumbura natwe, bagume kuri Rayon Sport uburebure, bagume kuri Rayon Sport, tuyigume inyuma. Umufana ni umukinnyi wa 12. Ibikombe bizaza kandi Imana tuzishima. Nyuma y'umubabaro haza ibyishimo. Ariko turanasaba Dore umuti wa Rayon, dore umuti wa Rayon. Urareba aka kababaro tubabaye, nibongera badushakire abakinnyi. Azabikora. Abakinnyi batandatu, aguzemo nk'abakinnyi batandatu, agahaha neza, igikombe twazagitwara. Naho nibiguma gutya, sha, twacanye ubwato, nta agahinda. Umva ukuntu bimeze.